sinzigera n'umunsi wa rimwe yego cintege cyangwa nenga waburiye amahoro ku ntebe nagiriye amahoro ayiwe sinarenganye mu divorce kuko mfite urugo runyoheye nabuze nge nagiriye amahoro ku ntebe y'amahoro sinarenganye umushumba wawe n'ikibazo kuko gene cye hari amahoro ngushyira gukande ngurumva ngo ngira ibintu mvuga wa ya tansiyo bire nkwere ku mpamvu gene ntari byemere ibiri yavuze ngo iyo muburanira ku batazi imana bamusuzuguje itorero iyo muburanira kubata kubatazi imana ikindi cyakabiri niba imana ikuntumyeho kuzaho ntuye yego kuri kamera nibwo ntumwe harya ubundi ubwo yashizeho gashaka ko abahari abimenya n'abantu babimenya bariya nibo batumwe kandi utumwe hari igihari rero kwinaganika k'umunyonzi ku ikamyo ntibikura ibiri mu ikamyo imbere so rero umwuka w'ishyari ukajya uzana ibyo bintu no gusenyana kandi koko iyo ushaka gufata ibigusumba uhagarara ko kurusha amavuta nyine ukayahagararaho nyine ni umuntu umena amabanga y'abandi bantu ayakubwira nakubwira amabanga y'abandi ibyo umenye ko n'ayawe n'ayawe arayamena rero ntabwo uwo nguwo uhita wiruka igihe nkubonye mpita nirukanka yego turabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti amahoro y'Imana nabe kuri mwebwe ni kuri mama Charlene nk'uko mubimenyereye aho tugenda tubanyurizaho ibiganiro bitandukanye ijambo ry'Imana ubuzima busanzwe impuguro n'ibindi bitandukanye rero turabashuhuje abari mu gihugu cy'u Rwanda abaturanyi bacu ndetse muri Afurika ahantu hatandukanye abari muri Amerika ya ruguru n'iyepfo abari muri Europe muri Australia muri Asia mwese n'abandi tutabashije kwibuka turabashohoje by'umwihariko abakunzi bakurikirana gatanu kuri gatanu ibiganiro bya mama Charlene tubahoza rero ku mutima kandi tujya duhora dusenga Imana tuyibwira ngo ni iki noneho twabwira abantu bawe kuko nababwiye ko ibintu byose tuvugira ahangaha bizagira ingaruka yaba ingaruka nziza cyangwa ingaruka mbi bitewe n'ibyo twavuze aha ntabwo ari ahantu ho gupfa kuza kwicara tuvuga ibyo twiboneye kuko hari igihe Imana izabizana byose ku murongo uko bikurikirana rero mu bintu mu mugisha dufite kuri uyu munsi kuri mama Charlene turi kumwe na pasteur tukwakiri ya urakoze kunyakira mama Charlene nishimiye nange kuba ndi hano kuri mama Charlene kandi mwakoze kuntumira kandi amazina yo ni Ntambabazi Jean Baptiste nkaba ni umupasiteri nkorera Imana mu itorero rya ADEPR yego kandi nkaba mfite na minisiteri nyobora yanjye online yego sinishimira kuba ndi hano Imana ni nayo yitubwire kugira ngo tuyimenye ni ubumwe bw'abera ministries yego ni ukuri turamwakiriye ni kenshi nabipangaga ntushobora kureba urabona imbere nahereye paste nzakubwira turaziranye rero no kuva kera aho wagendaga wigisha ijambo ry'Imana rizima kandi risukuye ry'Imana nyine kandi ikindi noneho buriya abantu buriya iyo nicaye hari iwacu mu Nyakabanda niho nteranira niyicarira ku ntebe y'imbere kuva nakizwa ndahakunda hari ukuntu nicara nkareba ku ruhimbi kareba abasaza bahicaye n'imyaka bamaze muri ibi bintu nkasanga n'abantu baje bataramera imvi bazimerera muri ibi bintu twaje turi n'abana bo hanyuma naje mfite imyaka 20 yego ariko mana yo mana ni 60 ayiwe none reka nkubwire nkareba rero abo basaza hari iwacu mu Nyakabanda nkabona ukuntu babimereye mw'imvi ibi bintu bakarinda mbese bamera imvi bakibirimo abantu rero burya iyo umuntu yegereye abantu nkamwe muvuga ibyo muzi kuko mwaratereye muterana n'Imana mwaratambitse mutambikana nayo mwaramanutse muma mbese nzi ko muzi ufite amabanga menshi inama n'impuguro rero mwagira abantu baze kubyakiriza amaboko abiri kuko muvuga ibintu muzi kandi mwiboneye rero turabakiriye kandi
turabishimiye kuri Mama Charlene. Kandi nizere ko namwe abakunzi ba Mama Charlene mwafashije kwakira pasiteri wacu kuri Mama Charlene. Hanyuma rero abyumva impamvu nagutumiye si yindi ni ukugira ngo tugire ubundi bwenge twunguka kubwo twari dufite tugira ibindi bintu tumenya kuko imyaka mumaze muvoma ni myinshi mushumba. Ubwo rero mwaje turabishimiye cyane kuri Mama Charlene. Ya urakoze cyane nanjye nishimiye kuba ndi hano. Yego. Kandi Imana igumisha kuntumira. Yego. Umwuka rero adufasha. Turaganira kandi n'ibindi byatugora umwuka yadufasha kubimenya. Aradufasha. Kuko ntabwo uzakubeshya ngo ni umuhanga. Oya. Umuhanga ni Kristo n'umwuka wera. Yego. Yabiguhaye abivuga kandi mbwira ko wabisenye ndabisengera. Yego. Hari icyo Imana iri gukora uko biri kose. Kandi abadukurikiye bataza kumva. Yego. Hari icyo bamutse murakoze. Hanyuma rero nabasabaga ko tubanza gusenga muri uyu mwanya. Urakoze Imana turagushimye kuri umubyeyi wacu mwiza kandi uri Imana ikomeye. Ibyiringiro byacu ntabwo tubikomora ku myaka cyangwa ku gihe tumaze turiho, tubikomora ku maraso ya Kristo. Kandi tukabikomora ku ijambo wavuze ngo wifuza ko tugira tubaho tukagira ubugingo ndetse n'ubuzima buzima. Ndetse tugakomezwa n'uko wavuze ngo tukiri mu isi uzajya uduha imbaraga uko bukeye uko bwije. Reka ikiganiro tugiye kugana mwami cyubaka imitima ya benshi, yaba ari njyewe, yaba ari moderator, mwami ugiye kubaza n'uko tunaganira, ari umukameramani, ari ukurikiye sawundi, ikintu cyose kiri hano hantu gitume ibintu bigenda neza, umwuka wera tuzenguruke, umuriro ntucike, ntuveho, ikintu cyose kibe neza kandi mwami uduhe ibitekerezo byubaka, bifite imbaraga, byinjira, bikagera ku muntu wese. Kandi data ubu kino kiganiro wese akagira icyo yuka n'icyo akuramo. Ducishwe bugufi imbere y'ubwiza bwawe, niwe ukwiye kuvuga twebwe turi ibikoresho watoranyije. Kwa Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Ikibazo cya mbere nshaka kukubaza ndetse mbariza n'abadukurikiranye hano, ni iki Bibiliya ivuga ku wagize intege nkeya muri bene wacu, mu bacu abantu? Ni iki Bibiliya ivuga ku munyantege nkeya, umwe wagize watewe n'intege nkeya tukamusanga mu kabari, umwe watewe n'intege nkeya tukumva ngo yashatse undi mugore wa kabiri, mbese umunyantege Bibiliya ibivugaho iki? Icya mbere ijambo ry'Imana ryo rivuga ryeruye, ubundi by'ukuri ntihakagire uwabeshya nta muntu utagira intege nke. Yego. Ahubwo ni uko ari wo zigaragara mbere y'abandi. Yego. Kandi cya kabiri, abanyamafuti nibo bake ku isi, ahubwo ubuhanga ni uguhishanya amafuti no kumenya kuyahisha uko bigushekeje. Kumenya kuyahisha batayamenya. Abanyamafuti ni benshi, ahubwo ubuhanga buri hehe? Kuyahisha. Rero mwagiye afashwe mu ntege nke, niyo mpamvu buriya Yesu yavuze ngo nibura ngo uwitaka ari umukiranutsi wa Isimani nyabinyoma. Mbere na mbere biri ifite ikintu ivuga, mwene so ntabwo umusange. Ntabwo. Umusange. Umusange. Nakunanira. Umuteza undi. Yego. Yanga muri batatu. Yanga umuteza itorero. Itorero. Narinanira. Umushyire hanze. Umushyire hanze. Ariko uyu munsi nta n'undi muranavugana bataranakubona, bihutira kujya batarana gusura, bihutira kujya kwitanga kuri kamera. Aho rero nuko biratandukanye, mwene biratandukanye na Bibiliya, mwene ubundi bitandukanye na Bibiliya ijana ku ijana. Yego. Kuko buriya yaravuze nanenze nsa nk'uryihutaho, ariko yavuze ngo nuko mwene so naba ari mu ntege nke akagwa ukamusanga akemera. Yesu yavuze ngo uzishimye kubona mwene so mwiza. Nakunanira nabwo umuteza undi, ariko niyemere mubonye mwene so mwiza. Nakunabana na murebe rusa ku wa gatatu, nabemerera mubonye mwene so mwiza. Nabanga mukamuteza itorero akemerera itorero, mubonye mwene so mwiza. Nuvuga ngo igihe cyose bijya kuri level y'ukana n'ibitorero, ntaba kibaye mwa ngo ntaba kimwe so umushyira hanze cyangwa mukamushyira ku ruhande ngo kugira ngo yige kubaha Imana, ariko mukamwereka rwa rukundo. Rukundo. Ntumuce, ntumujugunye, ntujye kumutakura, ariko ibi byo tubona muri iyi minsi y'imperuka binyuranye n'ukuri kw'ijambo ry'Imana, binyuranye na Bibiliya, binyuranye n'amahame ya Bibiliya. Nubwo umuntu yagwa hanze hariya, nta mpamvu. Yesu yaravuze ngo nahitamo gusiga intama 99 yego nkajya gushaka imwe yazimiye kandi nkaza nihetse ku rutugu.
kandi zisiga ntago zaranga nzaswe ku rutugu rubyikana ko bira byamaze guhinduka kandi mwene so mu ntege nke wijya kumubwira nayo no kumukanga yego amashare nkubwira kandi kantu uziko yubwiye umuntu umubwiye nabi umusanze mu makosa ugeze kumwibwo umwibutse ibyo yibagiwe ahubwo arushaho kubikora kwahita yidefanda akagusubiza nabi akabaragumutse yaza mu rusengero bakihinda bakigirayo abahugaraga Yesu ashimwe akagukwepa noneho wa muntu akarushaho kwiheba kuba mubi noneho akagenda ubwe akati sindarwana niki rero ntabwo tubikora mu buryo bwiza yego hanyuma rero mwabyumvise none se hari ikibazo gihari ko hari abantu bavuga ngo Imana yarabahamagaye ngo baze bashyire ibyaha by'abantu ku karubanda koko Imana ishobora guhamagara abantu ariko kazi ngo muze mufate ibyaha by'abantu mujye umubishyira ahabona kugira ngo abantu batinye kubikora impamvu mbivuze nuko hari ababivuze kandi bitwa ngo nabakozi b'Imana Imana yaraduhamagaye gushyira ibyaha by'abantu ku karubanda ubu harimo n'abasigaye babitinya kubikora kubera twebwe koko biri abintu ni Imana ibikora njye murambaje ikibazo ntabwo nsubiza ngo yego cyangwa oya reka turebe ibintu bimwe bice bibiri yego cyo cya mbere ariko nakwita yabaye showbiz takiri gospel ntabwo ari ivuga butumwa ahubwo ni showbiz gukora ibindi bintu kubera ama competition yabarimo hagataho no kugeza ngo rero ko nakantu kazamuka kuri channel za buri muntu byite kiwe ariko byukuri kandi yuririye mu kuvuga bya bindi byose bibiri nkwiye ko nimpamvu giye ntari byemere bibiri yavuze ngo iyo muburanira kubatazi imana mwamusuzuguje itorero iyo muburanira kubatazi imana ikindi cya kabiri niba imana ikuntumyeho kuzaho ntuye yego kuri kamera nibwo ntumwe hari ubundi ubwo yashyizeho gashaka ko abahari abimenya n'abantu babimenya bariya nibo batumwe kandi utumwe hari igihari yego surumva rero ikiba kiriho ntabwo abantu banabireka kuko banabivuze buryo ahubwo n'ubundi kubera ko isi yose yamenye yabimenye yambaye iyo sura yego nta n'impamvu yo kubihunga aya ahubwo hari abahita bagendera ko bakagenda ko baravuze ko nk'inzoga bakanambesha nenda rwana niki nta rusengero ruzanyubaha abankundaga hanze barandetse yego agahita yikomereza gahunda ze ariko binyuranye n'ijambo ry'Imana buriya ntabwo ikintu uribuka bashiki ba Mose mushiki wa Mose uramwibuka yego Miriam Aroni ntumuzi ndamuzi ibyo bavuze bari babeshye ntabwo bari babonye icyambere Mose yishumye yego arahamutabika arahunga Mose ntiyarazi kuvuga neza yavugaga icyo twita kudedemanga bibita ngo kuvuga ibitepo cya kabiri yarongoye umunyamahanga nubwo uriya mugore yarongoye afite icyapfa n'umugore witwa Ketura umugore wa gatatu wa Aburahamu ariko yari umuki yari umunyamahanga ibyo bitatu ubwabyo ntabwo byabyemeye ko umwana yamuvugisha yego ariko birengagiza ko ari Aroni ari Miriam bavutse nta jenoside y'abasore bahari rega hari igihe umuntu kuba se kumubwira amakuru ya bibiri uzi impamvu yavuze ibitepfu se yamaze imyaka misa bamupfuka bamupfutse umunwa atavuga hamwe nyina arambirwa kumuhisha akajya kumujyana iyo yego noneho kubera kutavuga kutabona uwatete ateteraho kubera kuba utabona umukikira bimutera bwa burwayi hari abantu tuba mu buzima tukavukana ibikomere by'uburwayi mu mwuka mu mubiri no mu mibereho nyamara mukuru wa Aroni yavutse ntatsemba nta jenoside y'abahungu ihari mushiki we yidegembya uko ko yagiye no ku musozi ngo yitegerere amaherezo ye soro kubera avuze akavuga nabi nuko atagize wa mwanya ahubwo mu buto bwe kurya abana bahohwa bavuga baganira bagashyira na ntayo yigeze ntayo bamuhoye amateka rero bo bashingira kuri ibyo Imana irarakara nubyo mvuze byose nubwo ari ukuri ariko ni situation yaciye nubwo ari ukuri ariko situation yaciyemo njye buriya sinjya mpora mbwira abantu bankurikira benshi ngo sinzigera n'umunsi wa rimwe yego c'intege cyangwa nenga waburiye amahoro ku ntebe nagiriyeho amahoro sinarenganye umudivorce kuko mfite urugo runyoheye
nabuze nge nagiriye amahoro ku ntebe y'uriya mahoro sinarenganya umushumba wawe n'ikibazo kuko nge nicaye hari amahoro ngo nshyira kandi ngo urumva ngo ngire ibintu mvuga ya tansiyo jubanzure ke intebe waboneye ha amahoro ubayaburiye ha amahoro tiyuta kandi urimo urakumva ariko uri nubona umuntu abuze urubyaro ufite benshi wizamura amaguru kamari yatangiye kuza hari abantu bahagarara ku ntebe y'ibyishimo twayiburiye ibyishimo bakaducuranga bakavuga bakarenza bakazamura bakongera volume bagashyiramo speaker so, Mose kuba yaravugaga adedemanga ntabwo ari we n'amateka kandi abantu bajya bibeshya ntibaza amajoro yaraye hehe mu gishanga ntawe afite umuhoza yajya kuvuga dedede nyina agashora umwana urubimi kugira ngo atavuga akamwica ariko baroni nta kibazo bafite yego amiriya mu nta n'ikibazo babivugaga neza urakoze rero ati ubundi gute imana ivugana nitonde mwebwe mu nzu zino mwiyerekwa niho nzavuganira namwe ariko Mose uwudidimanga tuzavuga duhanga hari igihe rero wibwira ko umuntu utamwemera ariko ijuru rimwemera yego kandi insinzi nyayo ukwemerwa n'ijuru amina ntagara abantu bose ibintu by'abantu bantu bacu nuko bimera so twemo tuvuga ngo hari impamvu itera ikibazo yego turaduhereye ku rugero rwa Mose kuba atarabonye akanya uribuka ko ngo urumva ariko iri jambo ashyirwa nsukura umwigisha yaravuze ngo nyina ananiwe kumuhisha ninde wari wamuvumbuye se yari agize igihe cyo kuvuga kwa kuntu umwana wabo agafunga umunwa bamuhishe ntazuba urakumvise ariko buriya ba Mose ntabwo yavutse adidimanga ahubwo yabitewe n'amateka y'uko yavutse yajyaga kuvuga bagashyiramo ibere gutya kuko batavuga bakamutsindagiramo mbega bamwanya wo kwisanzura kumva umuyaga wo hanze gusohoka w'uruhinja ntiyagira ntiyakina ntiyagira gute muri ako batagomba kwerekana hari igihe rero ubuzima cyangwa imibereho cyangwa ingendo bishobora kuntera kudidimanga mu mwuka bishobora kuntera kutagera ku cyo nifuza bishobora kuntera agahinda ntazi aho kavuye ugasanga rero umuntu hari ibyo ahuye nabyo wowe ntumwemere muri make tubizanye ukuri buri Aroni na Miriyamu bari bamutenze ahubwo cyane Imana itamwitengurira ayiwe mana urumva rero hari igihe dufata tukajugunya hari Imana itarajugunya yego hanyuma rero bigaragare ko tunazamutse na ba Abiramu na ba Dotani niko bakoze barya bose barasakuza batera kasi Imana undi ati mategeko yaramenye ariko akagira n'indwara ikomeye Mose yitwa umujinya n'uburakari yarutaga isi yose burya yari afite impano mbi y'uburakari n'umujinya kubera kudidimanga amagambo ntasohoke akagira umujinya ariko umujinya akaba ukomora kuri se Lewi watemye ibitsinsi bye watemye abantu ubwo bamara gusambanya mushiki wabo barangije ngo barambwira ngo nibagende ngo bisiramure bikatishe ngo nubwo bazabashyingira Dina mu gihe abantu bakirwa ibikomere basanga barabica Simiyoni na Lewi ariho rero yabavumye basezera mu bice 49 by'itangiriro arababwira tumva Simiyoni bwiza bwanjye ntukajyane nawe batema inka bagira umujinya n'uburakari rero na karande ya se na sekuru yari muriho ariko Imana yarengeramo hamagara nicyo nakubwiraga ifoto mutubonamo ifoto ubonamo umuntu si Imana imurebamo icyambere Imana ntiturebera mu byo turimo dukora iturebera mu mbabazi zayo amen kuko ire ikurebeye mu bihego irebye mu bikorwa n'abavuga ntibasigara wavuze neza ko yasobanuye mu migani havuga migani ngo yitegereje n'abamarayika ibabonamo amafuti kandi bari mu ijuru so mu by'ukuri rero uwacu acumbagiye si umwanya wo kumwanika si umwanya wo kumushyira hanze n'umwanya wo kumwegera icya kabiri kitera ubwoba kuba ugiye gushyira hanze ibyaha by'abantu ntabwo ugiye kubaka ubwami bwa Kristo ugiye kubaka ikofi yawe ariko nawe ubwo umenye ko inkoni ukubita abandi ntaho ziba zabitswe ubwo ziba zihari zikazagaruka ikindi twangishije abatazi itorero akamaro ko kuri bamwe ngo ibyo bintu bituma
agombye kubaha ubu buryo sinzi nashubije kwa gyumbaza nubwo naciye kuri ngo twumvishije Imana ngo mugishe hanyuma hari ibintu bibiri nshaka ko tuvugaho muri aka kanya hari abantu Imana igituma aha kuri YouTube nkuko natwe yagize ite yahadutumye tukahahurira n'ibikomeye twashaka no gukwepa ntibidukundire tukaba twarashinze imizi tuvuga ngo tugomba gukorera Imana hano na Satani arahari ntagira isoni zo kuhava zo kuhaba nako hanyuma hari abantu Imana igiha message cyangwa bafite ibintu byiza baza kubwira abantu kuko aha na hantu nyine nuko bimeze nubwo hameze gutya hari abibwira ko nta murimo uhari umurimo urahari rwose kandi ukomeye ntabwo Imana yagira isoni zo guhamagara umuntu ngo azane inyigisho azane impuguro azane message ibintu bitandukanye hanyuma ni iyihe message uri buhe aba bantu banga kuza bakagira n'ubwoba mba numva navuga ariko mbona ibyo babakorera iyo mbona ukuntu hameze mbese bahafata nk'ahantu haba abapagani ubwo nta n'umuntu muzima ugira umwuka weruza kuri YouTube reka reka n'abantu bavangiwe aba bantu ni iyihe nama wabagira Imana ikeneye ko baza gukora umurimo nabo ubwabo bakabyiyumvamo ariko bakagira ubwoba bw'ibihabera ya rero nibuka ko kuri social media tuvuga ubutumwa hari igihe byari ngombwa ko nako na bugingo nubwo amwe muri twebwe turacyavuga ubutumwa bw'Imana yego buri rusange yego bivuze ariko Imana impaye buri prive nza aho utuye yego nzi nimero yawe yego nakubwira ngo ndagukeneye tuvugane icyagishe rero ni uburyo Imana igutuma ku muntu yego aho kumusanga kwitubishyira aba batabwiwe cyo nibaza buri irya message yageze kuri nyirayo ahubwo iraza atanayikeneye n'icyo yari kubwira cyo kuyara ntari bugihanemo biza kubyara za ntambara ibyo ni byo kosa rikomeye cyane icyo bagahuguriye umuntu kuko buriya umunsi wongeye kuntumbira buriya yego nzagusaba tuganire abantu barindwi ukwiye guhunga mu buzima barindwi wanababona ugahita ufunga ivarisi ukiruka yego ariko nagukopezamo umuntu ababiri gusa yego umuntu wa mbere ni umuntu buri gihe ubona iyo afite ibibazo yego yasubizwa ntimwongere kugira yego kuvugana uwo ariko kakongera kuza uwo muntu bisobanura ngo nawe nugira ikibazo ntazigire uzigera umubona tazigera guha umwanya umukeneye azaguha uko ushaka ari uko awubonye sibona uwigiza uwa kabiri ni umuntu umena amabanga y'abandi bantu ayakubwira nakubwira amabanga y'abandi jya umenye ko n'ayawe n'ayawe arayamena uwo nguyo uhita wiruka ngiye nkubonye mpita nirukanka urumva sinzakubwira ntabwo nakubwira ibintu byose ariko nakubwira n'ibindi ngo bikomeye nibyo bice kubwiriye gusa umuntu araje aricaye muri saro urabona igisigireke ibi n'ibi n'ibi wowe ukibwira ngo yakubwiye amakuru yego umuntu umena amabanga y'inshuti ze ayakumenera yego nawe yawe ntuzibwire ko yawe nawe azayabika yego rero aho tugwa ni kimwe yabwiye nawe tumubwira umuntu azana agasorori kuzuye utugambo ari gutwara inkangara y'amagambo avuye iwawe saba rero ugomba kubahunga ushaka kumviza impamvu tugomba gutandukana nawe ntabwo ndi bukubwire benshi ubwo ndagarukiye kuri abo yego muri komantere bazandika niba ukeneye ko tuzabiganaho turi ko dukwiye no kwigisha abantu ko impamvu tuvuga bino bintu ni ukugira ngo umuntu yumve ko afite Imana ye ku giti cye nubwo ari Imana ya bose yego ariko menya Imana ku giti cyawe aho Dawidi yabwiye ati Salomo mwana wanjye jya umenya Imana ya so yego iyo nakorera y'abandi ku ruhande bareke buriya nakubwira abantu ni abantu bateye ubwoba bateye ubwoba wa gatatu uteye ubwoba ni umuntu ukuvuga neza muri kumwe ayiwe izo ni inyatsi yagera hanze akagucurika akagucurura akagushyiriye akavuga ibitabaho n'ibiriho n'ibyongeye kandi buri gihe bene abo bantu bagira utumenyetso simusiga yego none se mu rugo ntari rido meze gutya ati mva ntahageze nyine akagushyiraho ngaho nuko agasesera ikindi kintu uzirinda umuntu ugiye kubaza mama sharire ko nakubuze wambuze uri hehe uti ndi hano ntashirwe uri kumwe nande kamubwira
akagatatu mwe murakora iki se saware ubwo ubwarambaza iki uko yarangiza abamubwira icyo gihe amaze kumwe ibyo bintu atavuga ati yewe ati nibyo nifuzaga ati none ntari remera ati nge turavuganye remera ari kumwe na ntuze yarari kumwe kandi abigukuyeho urongero kugira ngo ukemure ambaza ngo pastor makuru ni meza uri hese yo nkubashye ndakubwira nti ndaceceka yo nkubashye ariko ariko iyo numvise nshatse kwikiza ndakubwira ngo ese kibazo naho ndi cyane nge bashakaga yego ariko uwo nubashye ndaceceka ariko nundi dusigaye ni duke natwe ntatwo mbika turanzatugarura kuko ibi nabyo birimo gukomera asigaye ibindi giye ni ibintu 15 ariko nabigabanijemo kabiri urumva icyo kintu aho rero ntubakura ya makuru ati none se ntambabazi ari kumwe na mashajene ntibahagaza naha nari ngo bakore iki niki ubwo agatangira agafata udukuru ducya dukuyeho ese yo wari ese waramutse ute ni byiza hari wandika igitondo cyiza wabyutse oya wari ese oya yewe ndaje numva kuri amahoro deja ntabaje ngo wabibuze kujya hamenye ngo warwaye kirungurira ntubirye hamenye ngo wiyirije ati inzara yateye hehe mu rugo byana ari imbagatera kari code urumva ni ikintu gikomeye kirimo umwuka wa satani wamaze kwinjira mu kutemeranwa mu gupinganwa no mu gusuzugurana no kwicunda kubarusha amavu kwicunda kubarusha amavu ariko ikinshimisha ni kimwe none se kwicunda kumunyonzi kwikamyo bikura nk'ibiri mu ikamyo hoy ntabwo urabona umunyonzi afashe ikamyo kugira ngo arebe ko yagera ahantu none se ibiri mu ikamyo bivamo si icyo none se ntahagera ikamyo ikamucira akarekura cyane haleluya kuba atinaganika ku ivuga ati kwinaganika ku muntu kwicunda ku mavuta y'umuntu ntibikuramo ibiri muri we kandi hari igihe kizagera vuduka gusiga kuki baticunda ku ivuga ati yese ndi ipaki y'iki se n'uko yabona aho afata none se ubu ngusuye ni ivuga ati wahamagara baza gupakurura nzanye ibiryo hangaho nko mu rugo ntazana wahamagara nge nawe n'abandi twabyikuriramo ariko haritse ikamyo hano hagomba kuboneka abakarani rero umuntu wese utwaye ibiremereye bicundaho amin utwaye utwabuke akora kuragura kandi ho tuguzanyije ukuri kuva aho ntuye igahanga kugera hano ikamyo n'ivatiri icyabanza kugera hano iki si ivatiri izanye iki se hano bazagahitinga ngo tuvatiri bakavuga ariko ugasanga undi imyaka 30 bahondagura ntarangira bakubita ntarangira 40 bakubita kubera ko afite ibyapakiye muri so rero kwinaganika k'umunyonzi ku ikamyo ntibikura ibiri mu ikamyo imbere so rero umwuka w'ishyari ukajya uzana ibyo bintu no gusenyana kandi koko iyo ushaka gufata ibigusumba uhagarara ko kurusha amavuta yego nyine ukayahagararaho nyine ngayo nguko imana iguha umugisha ushubije neza kandi ndabizi neza ko udushubije neza da ntabwo ari njyewe njyenyine hanyuma ikindi rwose ikindi kintu ngusaba wadufasha ku bantu badukurikiranye umuntu imana iramuhamagaye nibyo rwose yarabikoze pe ni nabyo n'umuhanuzi yaratwikiye umugore mu nzu yarabikoze n'umukozi w'imana afite abagore benshi yarabikoze n'umukozi w'imana twavumbuye ahari umwana we yarabikoze byanamenyekanye kandi koko yaranabikoze ese koko pasta nk'umuntu w'imana ufite inararibonye ujye usurwa n'umwuka w'imana aba bantu bakora ibyaha bifite inenge binasebeje ese koko iyo bamaze kubikora nta mbarazi imana yababonera ese nabo gucirwaho iteka nabo bagende bati twarabikoze baba baciye ukubiri n'imana n'amasezerano no gukorera imana ni gute umuntu ashobora kuva mwipfunwe ry'ibyaha yakoze bikamenyekana cyangwa ntibinamenyekane ku buryo yasubira mu murimo akaba yagira confidence urakoze cyane ijambo ry'imana ravuga muri zaburi ngo igumanira abantu imbabazi zayo amena
ijambo ryumwe igu igumanira abantu imbabazi zabo igu ntabwo imana izana imbabazi nyuma y'icyaha ahubwo imana igumanira igumanira imbabazi abantu bayo cyakabije kuko imbabazi zawe zihora zunguka zicururizwa he Alleluia. No kuvuga ngo ubwinshi n'ubuke n'uburyo n'impamvu byakozwemo yego ibikuraho imbabazi z'Imana ayowe noneho twebwe rero twe tubashyira mu ipfunwe Imana itarabashyize mu ipfunwe ari ibyo igisambo ku musaraba cyagiye kwishyura inkoko z'abandi kibye Yesu ari ku musaraba abambanywe n'ibyo bisambo kimwe kitari ku bundi nkawe ubundi sinajyaga ncambuye kwiyibira ibigori kumva urimo wigisha ngo umwana w'Imana harya ubushize nikatira hanze bambwiraga ibyawe none se urakora niki natwa ahangaha ngaho si kiza no dukiza undi ku Rwanda ati mva ceceka wa mugabo twe turazira ibyo twakoze ayiwe ariko uyuwe ararengana ahubwo unyibuke nugera mu bwambwa uzanyibuke Yesu atira ijoro amen turararana muri paradiso uwo yibye yaramwishyuye oya uwo yiciye yararezwe yasabye imbabazi ariko nyiri imbabazi n'imbaraga we ngira ngo uyise wumva ibyo ubwo buryo bwabyo twe nyine tugira ukuntu duciraho abantu iteka tukagira za logika ariko buriya nyamara twese dushunguye iyo dushunguye ntiyatuburamo inkunga noneho urumva iki cyo ushaka kuvuga hano uwo muntu agirwa agira ipfunwe reka wiriya nakantu ngiye kuvuga hano ko ndinzi ko nzi ku yego ntabwo kamera njye nyitinya cyane burya onyirambye onyirambye buri munsi nari nyoboraga ahantu hamwe aho kwavugaho ntabwo mbikora yego noneho hari umusore n'umukobwa bafite ubukwe bagiye kwerekanwa ni ukuri kagomba kuberekana ku cyumweru kuwa gatanu haza amakuru kandi azanywe na nyirasenge w'umuhungu ati abantu ntimuberekane ati narembanyuzeho ninjoro bahagararanye ahantu ati mucunge bashobora kuba ibintu bakora atari byo bahagaze byo ariko ntibarashyuha induru ziravuga hari muri 2006 sinzabyibagirwa ndabareba ndabareka ntabwo bacunga baravuga muri amashanyarazi nkubwira akantu gatoya nubona umuntu avuga ntukavuge yego mureka abanza arasa imyambi bamukarwa nyamara kuyegeranywa nta mwambi wundi usigaje cyane yavuga ko ntabwo ari byiza noneho ndabareka rwa ariko se mubyeyi ndamwubaha ntabwo navuze ibintu biremereye kandi yaranitabye imana ndamwubaha ariko se mubyeyi ko nafite imyaka nka 58 kandi uyu mwana akaba ari mubyara umwe wabwiye nyirasenge ubundi muri ayo masaha z'ijoro niwe wabonye ahagararanye n'umukobwa we nta musaza mwarimo mugendana muri iryo joro yego bahise basohora ku mutwe we iryo joro wabonye wihishe wari uri kumwe nande bagiye kubera ko ukuri mba nkumva yego nicyo bagamije ahita yubika umutwe ubukwe turabushyingira urumva iyo mfatira ibintu hejuru urumva hari ukuntu bafata utuntu utuntu bakatwegeranya imbabazi z'Imana zihora zunguka amaraso ya Kristo ntabwo ahora ava buri munsi icyo tubitekerezeho yaravuze ngo kugira ngo bari mu isi bababarirwe ibicumuro byabo bivuga ngo nukiri mu nda n'utaravuka yagumaniwe imbabazi ariko ntitugomba gukora ibyaha kugira ngo ubuntu busage ariko uhuye na cya cyaha yagombye rero kugira ugukunda ariko ikibazo gihari twe n'utsitaye ahubwo tumugerekaho amabuye nuhuye n'akaga umwenda turawumesa tukawushyiraho amabara tukamukubitaho itiketi turayireba nkuko urabona igihe gukina muri alimentation ubanza kureba information ziri kuri etiquette umuntu agakubitaho ikintu ku ikanzu y'umuntu ntibite ku byiza yakoze ntibite ku bindi yakoze bakamujugunyijwa noneho ba bantu kubera kumuterana no kumurekura akagira ya complexe yo kuzagaruka mu bantu ariko reka tuvugire ijambo buryo hari abantu batarapfukamira bayari baca inyuma bakamuhumuriza tuye garuka ngwino humura bibaho ko byabaye hari ibyo tubasha no guhakana yego dushaka guhakana abakozi imana akanabikora bakana none sigira ngo amashari abantu badashyirwa ku mugaragaro bangana iki mu mabiro
none batashyirwa ku mugaragaro bo tuganira yenda nk'urugero mu buyobozi kubera iki rero hari ukuntu twe tugira gutya umuntu yatsitaro gatutunga yitorosha ari kuri nitonde ku munsi mperuka hazaba ikibazo kuko biravuze ngo ugushije umwe muri bari yego yavuze ngo bameze nk'umushumi ukurwa mu muriro uso kitabo cya Yosuwa asobanura mugira ngo mutambye Yoshua ngo hagaze imbere y'Imana na Satani amurega ngo Satani aramurega cyane aramubwira ngo Satani umwami Imana guhane uyu ni umushumi ukuye mu muriro gahubwo bamwambure imyambaro ye bamuhinda imishyashya yego cyo bitango ni first clothes cyangwa se imyenda yanduye bayimukuremo amwe the new garment so afite imyenda icigaguritse Satani aramurega ariko Imana ati oya ahubwo mu mwambike none se umwana w'ikirara ko bamubagiye inka bakamubagira ibintu byose wahagumye bari bamubagiye ngayo ngukorera Imana itugumanira imbabazi ibihe byose Imana iguha umugisha hanyuma ibintu uri kuvuga biri kugenda binyinjiramo kandi nzi ko n'abadukurikiranye nabo ariko bimeze hanyuma ko nubundi turenda kugana ku musozo hari ikintu nagira ngo nkubaze kubera iki hari ikintu mperutse gutekereza ndakireba urabona ndeba amateraniro y'ahantu henshi nkareba abakozi b'Imana benshi kuki hari inyigisho zitagitangwa cyane inyigisho zerekeranye n'ibyahishuwe izo kugaruka kwa Yesu kuki inyigisho z'uko hazaba umunsi utwika kwa nk'umuriro kuki ibi izi nyigisho zitakivugwa kuki zitavugwa ikintu cya mbere ni ubuhenebere bwo misi y'imperuka cya kabiri Pawulo yandikiye Timoteyo aramubwira ngo misi y'imperuka hazabaho inyigisho n'abigisha bahuje n'irari ryabo nta nyigisho nzima izongera kubaho ndetse n'abigisha bamwe muri twe bazafite inkovu z'ubushye nk'izi bazafite inkovu z'ubushye kwa kundi hari ko ngo batazifuza kumva inyigisho nzima ahubwo bazashaka inyigisho zabo cakira fataho kurura terura yora jyana shikuza iguhaye visa iguhaye imodoka iguhaye etage iguhaye umugore iguhaye umugabo nyine ibintu byose bakaduha kabisa abandi ati raha abandi bati cipa purubike n'amafaranga mbega ni ibintu biri aho ngaho no ku buryo usanga n'abigisha bazima hari aho bagenda avuga ko nk'urugero reka nkwereke ngiye numirwa mu nsengero nyinshi yego seko bamwe nasa nkaho nabihagaritsemo gake ntumirwa no hanze kubwiriza pe murangiye w'inshuro nca ku kibuga cy'indege zibaze zagutera ubwoba mpanyura kenshi nubwo ntajya postinga buri gihe ko nge ntabwo nkeneye kuzajya aho amakuru abatayishyuye nge mpa amakuru mpiga mbonere ariko ma nuzi ko ari nurira indege kenshi njya mu bitare kenshi none ufite gahunda nenda kujya ahandi hantu nk'abiri kandi kure ariko ntiwabona ifoto yanjye ndi ku kibuga cy'indege uhamakuru ubuhiga ajye bayashakisha abahera ubuntu amakuru umpiga mbone none atangira ategura ibindi bintu ngero nabifashe muri iyo nzira ashatse kuganiraho yego uragenda ati hano rero ntibigisha ibyo kuvuga icyaha oya yego bigisha amafaranga cyo twita the prosperity gospel kintu kivuga ubutumwa bw'iterambere Imana iraguhaye iraguhindukije iguhaye inzu iguhaye etaje iguhaye ikishikuza yora twara abandi baturiye umugore si uwawe kandi si icyo ati ubwo birahindutse ati ibi n'ibicunga neza umugore aguca inyuma ntiyamufashe ati ni kumwuka yanyeretse noneho abantu bakaba mu kintu cy'ubwoba no kutigishwa no kutizera so rero ntabwo wajya muri izo nyigisho ngo ubashe no gusobanura ibyanditswe gihera bizima ngarutse mashare ne buriya intego ya Kristo iri mu buri Matayo 28 ukomeje yavuze ngo nuko mugende mubwirize abantu ubutumwa bwiza uwizera uzamubatize yego umwigishe kwitondera ibyo nabategetse niyo ngiyo rero arakugisha ibyahishuwe se aramenya ibi cya kabiri nuko abantu udashaka kubyumva icya kabiri natwe abigisha turi kubihunga
noneho nababizi nabo bari gutinya kubivuga uko bazi ko bibafata icya gatatu bibwira ntibabikeneye kandi dukeneye abakristo mu rusengero nubabwira ibyaha barigendera ariko nubabwira ngo iravuze irahinduye igize gutya baruzuraga kubita hejuru uko ariko nuvuga iby'icyaha harwambwiye ngo uzabajyana mu ijuru ariko nari nta kintu uzagira ibyo rarumva ni iminsi y'ubuhenebere turimo kandi kibabashe kurutaho turi mu itorero rya Laodikia yego yaravuze ngo Laodikia bagura uruganda rw'imiti n'imyenda n'izahabu Laodikia uyu munsi muri Turukiya umunsi ari uko bahita aho ngahe noneho abwira ati nguraho umuti w'amaso ungureho n'imyambaro uko wambaye ubusa urakoze cyane rero nicyo gihe turimo rero mpamvu zihishwa nta nubwo ariko zinahishwa ariko ahubwo nuko ntabo kuzibwira bahari twatewe n'ivuga butumwa ry'iterambere no gushaka ibyihuse noneho n'ivuga butumwa byo kubwira abantu ngo Yesu yarabirangije n'ubuntu the three kinds of gospel the first is a prosperity gospel second is license gospel and third is like a good gospel make nivuga butumwa ry'iterambere nivuga cyangwa ngo byaharangiye cyose urabikemuye urabizi byigisha kwa kundi nta stress nta mpamvu twirire tugiye byaharangiye ariko by'ukuri ntabwo ariko kuri akabaro n'ubutumwa bwiza guhindurira abantu kuba abakristo kandi koko kuba Imana ifatanyije n'umutima unyuzwe izo ni impamvu zituma abantu batigishwa ibiremere biri mu byahishuwe icya kane ni ubumenyi bwa bake mu bakabyigishije kuko buri zacunge hari ibitabo abantu batinya arupfa kwigisha indirimbo ya Salomo arupfa kwiyumva arupfa kwigisha Daniyeli cyangwa cyagiye ngo bazarabajyana ibindi yabijyamo kiri gitabo kigora ni cy'abitabamika na Bazakariya ibitabo by'ubuhanuzi none ugasanga n'ababifite babizi ni bake ntibakwira babandi ku cyumweru cyose babonye ngo cakira nambaye congo naryaga umuceri nagize gutya ibintu nk'ibyo byose niyo mpamvu bitera rero ariko nkavuga ngo muhumure burya Imana ntabwo ifate ntabwo igirya mbusha abantu ba Kristo bayo sambusha urabyumva ntabwo Imana igenda ngo itegere abantu mu kihantu ngo ibafate oya Imana ni urukundo kandi nzi neza ko ariho umugabo witwa Petero yavuze ngo yemwe abihutishije zano ry'Imana ngo mwaretse ko ari yizi neza ko nabandi bagomba gukizwa so nuko nasubiza rero Pastor turagusabye umugisha kuri amasharene n'abakunzi banjye ndabavugiye tugeze ku musozo ariko hari ikintu ushaka kugusabira hano kuri kamera njyewe mfite umushinga mfite igikorwa kiri ku mutima wanjye kinyuzuye cyo gushaka kwigisha ibyo bitabo wavuze igitabo cya Daniyeli cyane cyane ibyahishuwe nkeneye ko ninguhamagara ndumva nta kindi kintu nzongera kugusaba nuko dufasha kutwigisha ku byahishuwe ku gitabo cya Daniyeli mbese ibi bintu kugira ngo kuko ibyahishuwe dufite ibintu twabwiwe byinshi ubu tugezemo rero turi mu buzima bw'ibyahishuwe kuba tugeze mu bihe rero bigaragaza kuza kwa Kristo hanyuma ntihagaragaremo amagambo yuko Yesu agiye kuza ahubwo tukumva ko abagore ari bo bagiye kuza abagabo nibo bagiye kuza visa nizo zigiye kuza amafaranga niyo agiye kuza hanyuma bigapfukiranwa ko Yesu atagiye kuza kandi ibimenyetso bimugaragaza byaraje nifuza kuzafasha kuri mama Charlene abantu bakamenya ko Yesu agiye kuza kandi hari ibintu abantu bakwiye kumenya abantu bagwiye kumenya ko ari Imana ihemba bakanamenya ko ari n'Imana ihana bakwiye kumenya ko ari Imana izamura umuntu akagera mu bushorishori ariko ikaba n'Imana imanura umuntu akagera mu mukungugu abantu bakwiye kumenya ko ari Imana ikiza ariko bakamenya ko ari n'Imana yica biyimenya mu ruhande rumwe n'Imana igira imbabazi n'ukuri irazigira pe wakubwira izingirira nanjye ubwanjye irazigira ariko igira n'amahane
yigeze rwose irimbura abantu pe irabarimbura ibwira Noa ngo niyinjire mu nkuge we n'abantu be kuko yari yaragiriye umugisha ku Uwiteka ariko aravuga ati mva ngiye kubarimbura arangije rako ni Imana igira akara ihamagare ibisimba ibyo mu kirere ibyo mu nyanja ibyahehe ngo buri kintu cyose kinjira ikigore n'ikigabo Imana irarimbura Imana yigeze iyasa mu rubutaka bumira abantu iranabahamba urumva igira umujinyi nibakabwiye kwigira imbabazi byonyine igira imbabazi ariko igira n'umujinyi kugira ngo tujye tunayitinya ubwo rero ubutaha tuzagutumira utwigishe kuri ibyo bitabo ugenda utubwira kuri ayo mabanga mu gitabo cya Daniyeli byahishuwe ibintu nk'ibi hanyuma rwose tugusaba umugisha pasiteri wacu Imana iguhe umugisha kuza kutubwira amagambo meza ndanabyemeye ubwo muzanyereka muze muzampa schedule yabyo ngo kugira ngo ntegure icyo gitabo menye ngo ndaza kangahe mu cyumweru menye ngo ni amasaha angahe dutegure ariko gato ntaguciye mu ijambo urahanga ngo ugiye gusoza hari ugeze ufasha n'uwakuba abafasha n'uwakubaka barigendeye burya Imana ntikunda gucira abantu iteka byihuse wemera ko yamubwiye ngo babwire binjire yego bagira baranga bamufashije ariko n'Imana ariko ntikunda ko abantu barimbuka ndashaka kuvuga urukundo yabahamagaye ngo nibaza ariko baranga ati nubwo banze ati njira n'abaki yego sugira ngo akamaza kubaza wari uzi ko Noa rero abyabaho ngo nyine batatu gusa ntago wemera ko n'abakobwa be bapfiremo kubera ko bakwiye banze kuza yego ariko mbere yuko ubwato yabwa bahamagare n'abantu baranga so rero tuzabiganiraho tuzabiganiraho kandi tuzabyiga gitabo cya Daniyeli ntago wakimenye utaricyo byo shuna mitazi cya Daniyeli cyangwa Zakariya ariko twabiganiraho cyane ko hariho n'ubuhanuzi bwanarangiye ntago byanagorana tuzaganira kandi ndabyemeye mwakoze kuntumira nzagaruka kuri amashare n'Imana iguhe umugisha nishimiye kuba ari kumwe namwe ubwo nabyo iyo request yawe ndayemeye hanyuma harya yaca no yitwa nguki yawe hajya kwijambo ngiye buriya ntabwo nyitaca nubwo nyitumwe bwa bera ministries ni aho twanga amafuta kandagira amateka ubuzima bugahinduka amina cyo twigisha inzozi tukigisha imbaraga z'imyuka mibikorera mu bantu tukigisha n'ibintu bijyanye n'amagambo y'ubwenge yego kumenya ibikuteri ntambwe kubaho yo ni ministeri rero ikora buri munsi abayibiganura koze kuyivugana hano kandi reka nkubwize kuri Imana iguhe umugisha yego ni ngombwa ko tuyivuga ahangaha kuko tuba mu mwuka umwe wo kubaka ubwami ntabwo dusenya ntabwo dusebye ubwami bw'Imana ahubwo turabwubaka ubwo rero bajye bayigeho bakomeze kureba ijambo amagambo y'ubwenge ntabwo wapfa kuza kwamamasharire nuko biri kose ubivangavanga byo ntabwo bishoboka rwose impamvu twagwaye ikaze ni ukwera ibintu by'ubwenge twabonye ugenda ukora kandi nkuzi no mu musengero n'iwacu mu Nyakabanda wajyaga uhaza hanyuma banajyeho munakore subscribe munakore share ukomeze ugaburira abantu ijambo ry'Imana abari badukurikiranye rero namwe turabashimiye cyane tuzajya tugenda tubazanira abantu b'Imana bafite ibintu byo kurya byiza by'umwuka hanyuma batarakora subscribe kuri Mama Charlene muyikore mukore share na comment ariko ndumva watanga nimero ikibazo se uratanga nimero tuzashyiraho na link y'ikiganiro ikibazo nimeranye ni 0 7 2 55 48 murakoze nabibaho umugisha.